Hello? Hello baby. Chéri, bite? Ni byiza, amakuru. Wari umeze neza? Nanjye meze neza. Ko wabuze ra? Ko wabuze? Shagiye maze iminsi ndwaye byatari. Nice baby. Umeze neza, umeze fresh. Nanjye nuko baby. Ese tubonane dute? Waje ukansura. Nonaha? Kubera iki se baby? Saka kanya nahita mboneka. Shava insura. Ufite angahe? Ariko chérie nta n'ubuvandimwe ushyiramo tu, ni amafaranga ibyawe. Ese aho nari ndwaye nari ndi kuyakorera baby. Ngwino ndebe unsure. Waretse kubwigera basi. Rero ndebe umuhumurize nk'umurwayi baby. Urashaka angahe se basi baby? Hano ko mfite amafaranga make cyane. Hano mfitemo nk'inote ebyiri z'umutuku. 10? Reka reka. Ntabwo byavamo, gira 20. Ese aho ndwaye hano ndi kuyakorera? Ntabwo ibyo mbyitayeho. Kuba warwara se na konti irarwara. Basi gira 20. Chérie, ni ukuri hano mfitemo inote z'umutuku ebyiri, niba uza uze basi undebe, sibyo? Ense. Reka nkubwire, sibyo icyo koze, reka nkubwire. 10 urayampa, sibyo? Ariko uranegera akabayike, akamoto, sibyo? Uranegera moto, nyine nangurire byeri, sibyo? Ngurankunda cyane nuko. Okay, nonaha nunde ntacyo nari ndimo gukora, nicaye ndimo kwitegura, ariko nta hantu nari mfite ho kujya, nahita nza nta kibazo. Ngiye gufata akamata. Sawa. Sawa. None se iki cyanda cyakiramo hano ra? Aya, randi rodi sinamukira. Kakira cyana kiranasakuza. Kandi Bruce afite ghetto. Reka njye gutira Bruce ghetto nta ribi. Yewe. Nana arayishyura tu. Tanci 10,000. Inote ebyiri. Ja, namukuramo 20. Baritiye aya. Bari hano hirya rekaze. Ambare zino sabo ndebe Bruce ko yuko. Ndi nize ghetto umwana. Ucangemo ibintu. Umusikanira yipanze gutera. Kuzikoshera dere ko kunsura bamuvugisha. Hello? Oui, chérie, vite. Amakuru chérie. Ni sawa umaze ukwezi utansura utazi n'amakuru yanjye. Ntabwo nakwanga yabizi uwa mbere. Amakuru se? Sha rero hano hashize igihe kinini nk'ubu uzaho nimukiye, maze iminsi mfite utuntu tw'udustress niyo mpamvu, ariko ninapanze ngo wenda uyu munsi uje ukandeba tukaganira ntari. Ya, uyu munsi mfite off ntabwo ndi bukore. Sister, yarwaye kuva ryari? Sorry pe, ntabwo nari mbizi, gusa nyine mu rwabavukira ntabwo nari mbizi. None se chérie nta kintu wari ukeneye cyane nagufasha? Nk'imbuto cyangwa iki? Okay, sawa, reka ndebe uko mbigenza. Amafaranga make mfite kuri mobile money ndahita nyakohereza urebe icyo wakora, ariko wihangane ntabwo nari narabimenye. Sawa sawa, nawe ndagukunda. Hello? Ah, salama ile bro. Ya Bruce wagwan brother. Vipi mwana? Kubayenze bro. Byagenze kumuri usoganye si umunsi none. Hatari wowe sinariko none ndabona umeze neza. Happy manje. Manje mba nkwamiye hano. Bruce. Long time bro. Bite? Siduruka na wa munsi mwana tumazaje. Na uziza byari ibintu zamuri. Nararwaye ndapfa ndazuka. Njye nahise nzivoma none tukazivoma. Nta musinzi utava ku nzoga gutyo niko buri gihe bamuvuga. Ariko kugeza haranyishe ziranyica ndarwara maze igihe ndwaye ahubwo nonese ko wanyanze kutarambuye kinze ko mumenye nuko meze. Ahubwo nararwaye meze ariko ubona umwanya ahubwo mba nkubwire ushamishe diri nzanye ahubwo akabezi kaje ku nzoga bro. Wabonye sheri? Sheri mani Kuri bya bindi gusa kwemeye mani uzakura ryari mani ibintu bitapandi go ugenda bivose gute bro mani washatse girlfriend ukaba serious umaze gukura mani ntabwo uzi stress z'inkundo bro. Stress z'ikizi z'inkundo sheri uriye wagiye wari iki ibyo ubuzima bwose ni stress nutakira stress ntabwo uzabivamo umaze gukura yemeye ndishyura akaza ariko ugomba kumakinga choice right ugashaka umukobwa uri serious mani. Kandi mugira inama ari serious ariko urumva uri bwishyura ntukwishyura nta kibazo mfite. Asabye ngo ari umupfumvu nuko ubu stress wirirwamo ndaziyobeye cyane ubu ngubu naramamagaye pe ntabwo bari buze ngo sister ngo yarwaye rero waje kundeba nose gufashe ugeze geto nuca kwinzu tu abizi muzirandode wanjye stress anteza cyane abizi ntashobora kwemera nahariya njye nashaka kuko umugabo ngiye kuzana warabiri biki kandi rode yabyumva ari mu cyumba ushaka kunyukanisha se nanjye ariko hano hari free ntabwo wapfa no kubyumva nyine ariko niba uhunze ibibazo urabizi nta kintu nakwima ariko otherwise please making a choice iri right ibyo mana ibyo cyo kujya mu nkundo muzi gukura bro. Njye nabwiye ko gahunda yanjye itapandika ukozaho agenda numva hano ni nko muri farumasi ni ugufata ibinini utaha ntabwo ari kwa muganga uraryama ahubwo arahageze yafashe reka nigendere cyane mbona nepanye na gahunda ngeze yanga rero usanze yanikwamiye aha ariko reka nigendere gusa mani bakugura ibitekerezeho ndabitekerezaho gende kashyiramo agapira ncomoke ntari sawa na fresh yaho muzana muri ya gato yanjye byari kunteza ibibazo man ngiye kumuha noneho usavuga ngo arasakuza aramuhame hasaraye reka ngo umwanya mbe nigendeye urabizi nta kintu nakwima ariko uretse gato so rero mba ngo yabonye ibyo byose ntabwo mu mwana w'ubuze arakuze azi ubwenge nimumugane sibyo dore kingizi nurangiza ufunge uraza kumbwira kuri phone sibyo turi kumwe nawe. Ah, babe. Bite se? Sawa. Ni bite? Sawa sawa. Chérie, meze neza? Ntabwo ari cyane. Karibu karibu. Usigaye wahate? Chérie, urasa neza kabisa. Ukwiye ibya mirenge. Ego. Chérie, karibu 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 karibu. My beautiful. Kuba ahantu heza chérie. Aha se ni heza? Mana we, ni ukuri hari. Chérie, ntabwo uzi aho nabaga mbere. Oya. Aho wabaga ndahazi. Wewe habagamo na nuza na esanseri, urayibona? Esanseri wazaga ugendeye muri esanseri kujya mu cyumba. Urumva? No muri salo, hariyo muri salo yo mu cyumba yo mu gikoni. Wowe ukoresha yewe. Ako chérie ntugakabye ariko. Nkabye se nkabye. Ni ukuri kw'Imana ntakubeshye. Urumva? Aha ngaha niho hantu haciriritse mbaye. Amakuru se? Meza. Nakwishimiye ariko waje ukuruza inda igihe moto wambwira ugiye kwifata. Ako nawe ujyanye ihute gute? Ariko motari yaje aguhetse sibyo? Ntumbeshye sibyo? Warushye? Uracyasetsaga mbere? Ntabwo ari cyane. Meze bite ariko wowe wansetsa niyo naba ntasetsa. Waseka no. Ese nkubakiriza iki baby? Ese wenda fanta. Uracyanywa fanta? Baby, ndabona harimo inkoko gusa. Harimo inkoko gusa. Cyo kunywa reka nze mpamagara umukozi sibyo? Kurakaye chérie. Nese waje nka wanyiteka mu gihe akiza kwa. Witonze tuanze tunaganira, use twe twanaganira. Acyameze nka kwa kundi? Bite se? Ako ndabiryoshye baby. Ako nawe urakabya. Yesuze. Akushosa n'amafaranga. Mana. Oya amafaranga. Umeze nk'ikibosi pe. Nuko maze iminsi ndwaye. Naho ubundi. Nese ntabwo ugikora. Ntabwo umaze iminsi ndwaye ariko ndasubira mu kazi mu gitondo. Oya utambwira se ko amafaranga yashize. Arahari. Turasangira sibyo? Nandi yawe ndahita nyagwa sibyo? Oya ahubwo shiri banzu yame sibyo mbe nyabitse kugira nyine tuganire mfite morale. Ariko shiri uzi ko iyo umuntu agiye mu murima atamwishyura mbere yuko ahinga. Wowe banza turabanza duhinge. Neza hano turi mu murima. Sorry gato brother. Nari bajya kwandika. Excuse me. Bruce, karibu nta kibazo. Excuse me. Meze bite se? Ibi ni ibiki mbona hano? Sinakubwiye. Uyu ni umukobwa wambwiraga? Meze bite muraziranye? Noella, aha ni kwa muganga. Aha ni kwa muganga. Je muraziranye. Noella, muraziranye Bruce? Aha ni kwa muganga. Ushaka kunsubiza vuba vuba. Aha ni kwa muganga. Bruce, bimeze bite? Bro. Uyu ni umukobwa wambwiye ngo ujye kwa muganga? Ese usanze ari umuhungu? Aha ni kwa muganga. Subiza ijambo rimwe. Baby, muraziranye. Musheri wanjye. Subiza ubusheri musheri wanjye kwa muganga, sister ararwaye. Mbwira aha ni kwa muganga. Baby, muraziranye. Uyu ni umukobwa wambwira ngo ujye kwa muganga? Ese usanze ari umuhungu uyu si umukobwa? Ese ko atansubiza? Aha ni kwa muganga. Nyine buri nyine iki? Ni uko ukomeza ibintu ariko nta kibazo. Mukanya tumara kuri ngo ugiye kujya he? Nyine mbanje gucanga nyine gato. Hano gukora iki? Subiza hano gukora iki? Nyonge kugiye kujya kwa muganga sister warwaye. Muriza n'amafaranga mukanya nta message yanyu banyarije mobile money yo kugura imbuto ya sister. Ni ibiki mwana? Ni ibiki muri kunkina? Bro. Uyu ni umukobwa yakuye ko yitwa nde? Nzi ko yitwa Noe. Niwe? Noella ni bitangiye kumwe. Chérie, mbwira ariko mbwira. Nese ko bro. Okay. Cyangwa mbese. Ko byari bikuzanye. Eme. Yana yaje muri kantine mfata kamwe nurangiza kuzuza. None se chérie bagiye. Ntagenda. None ako kubera icyo utebambwiye ko bino bintu bibi bubi. Ibihe se bihe? Uri kumbwira iki? None se Bruce burya ni chérie wawe. Bruce ni chérie wawe. Bantu genda. Kubera nezishije ibintu. Uriya ni inshuti yanjye. Ibyari binzeze turabikoze. Nta kintu nakorana nawe please. Bruce ni inshuti yanjye, sinshobora kuruhemukira umutipe w'inshuti yanjye. Ubona ibintu ukoze? Nese nkoze iki se wabikoze byose? Ubikoze urase chérie wawe, ni chérie wawe si chérie wawe. Nese wari ubizi wowe. Ntuzi kuba ntari mbizi. Nese ikosa mfite ni Ndavuze ngo irihe? ca hano, genda genda genda, sohokera mu nzu. Sohokera Sohokera mu nzu, sohokera mu nzu. Ase wajya Sohoka. n'ibintu gakeya. Ibintu gake hehe? Icara ariko. Sohoka mvuze ngo iki? Umva ariko. Sohoka. Ase tuza. Basi wampaye amwe amafaranga yabanyemereye. Iki wakoze iki? Ese bambwiye ko iyo 10,000. Uko ubizi njye nahagurukira 10 ariko nabyemeye ndaza basi yampa. Nyakwe nyine ko unenge kwebwe kugiye gukora iki, kuje kunsura tukabonana ukagenda. Ubu wakoze iki? Basi negera akamoto nitahire. Tegere moto yitegere. Ibintu ngoreye. Yewe? Ibintu cyangwa wowe? Itahire njye nta moto ntabwo. Abe n'igiceri cyamva mu mufuka ndakiguha ahubwo nkubure nk'umuyaga. Basi urimo kunyirukana. None nakwirukana rego urisheri w'inshuti yanjye. Ntabwo nahemukira umujama. Ahubwo wowe mfasha ugira ute ugende, sibyo? Sibyo byaguha amahoro nanjye bikaba amahoro. Ntabwo nabikora bino bintu, nyihanganire. Nese ya fanta. Ya fanta uzayinywa wageze iwanyu.